uyu munsi Imana igiye kukuvunjira. Habayeho exchange mu buryo bubiri, exchange kuri wowe na exchange ku banzi bawe. Umva uko Uwiteka avuze, ikwatsa igikombe cyakudandamyanya, ikwatsa igikombe cy'amarozi, ikwatsa igikombe cy'intimba, ikwatsa igikombe cy'agahinda, ikwatsa igikombe cy'ibibazo, igishyize mu banzi bawe. Hari imanza zagutsinze, uyu munsi waranacecetse, barakuburanya ugaceceka, baragushinja ugaceceka, ntabwo bizongera, never again. uyu munsi ndakubohora, urinjira mu gihe cyawe. uyu munsi ndakubohora. Ijambo rivuga ngo nushaka ko tujyana uze tujyane, nutabishaka ubyihorere. Abemera ko tujyana nimuhaguruke tujyane, nimwizere Imana yamanutse. Vopekete seforia meni yazande kita rasiki drebe foria wa. Emera tujyane, emera tujyane, dore byakingutse. Emera tujyane, emera tujyane. Umva ijambo ry'Uwiteka, umva ijambo ry'Uwiteka rivuye mu kanwa k'Uwiteka rigaca mu mukozi w'Imana Pastor Eric. Kabyara impande n'impande, ariko gukora mariage ukazana umugore mu rugo. Uyu mugabo Musa, ubaze mu miryango yanyu hari umugabo Musa, uze uzabaze, ntabwo akiri. Amahoro y'Imana abakurikira Hebron TV, Imana umugisha. Ndabakunda cyane, mbifurije ibihe byiza. Uyu mubona ni Pastor Eric, ndi kumwe na Christian hano kuri kamera. Imana ibaha umugisha cyane. Nawe mujye mumusuhuza, mwandike muri comment. Ndabasaba kugira ngo twubake ibintu byiza by'urukundo. Abari Burayi, abari muri Afurika, abari muri Amerika, Aziya, abari na Canada, Australia, Imana ibaha umugisha. Ndabifuriza ibihe byiza cyane. Mbakundira ko mudukurikira, mbakundira ko tubana mu biganiro dutanga, mu nyigisho dutanga, mu buhanuzi dutanga, mu materaniro. kandi hari abantu batabizi, muraza kubonamo ikirango kibereka amateraniro tugira ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatandatu no ku cyumweru, muraza kubona gacaho. Hanyuma ndabutse ko dufite amasengesho asoza umwaka, tariki 27, 28 na 29, tuzaba tutarya, twiyirije ubusa dusenga kugira ngo dusoze umwaka neza. Imana umugisha kuyitabira, uzabwire mugenzi wawe aze ayitabire mu izina rya Kristo Nazareti, amen. Mbabarire, hariho igihe cy'imbeho n'imvura, ari igihe nyine amagripe aba yaje, mujye mutwihanganira, kandi ntekereza ko ntawe tubangamiye. Hanyuma ndagira ngo mbabwire ngo uyu mwaka muzawubonemo ibyiza, kandi uyu mwaka muzabonemo icyoro cy'Uwiteka. Uyu mwaka imbaraga z'Imana zabiyereke, icyoro cy'Uwiteka kizabane namwe. Ubuntu bw'Imana buzabe kuri mwebwe, kandi ubuntu bw'Imana buzabatwikire. Uyu mwaka ushobora kuba warakubereye mubi, ariko ndagusengeye ngo uyu mwaka uzakubere mwiza. Ndagusengeye ngo iyi minsi isigaye ngo umwaka urangire, uzahura n'icyubahiro cy'Uwiteka, imbaraga z'Imana zizabane nawe. Kamabwire, hari igihe umwaka ugusharira ukagira ngo waragerekeranye. Nimvuga kugerekerana ukagira ngo si umwaka umwe, ukagira ngo nindi bongeraho. Ariko ndashimira Imana ko uyu mwaka urangije. Ndashimira Imana ko uyu mwaka ugiye kuwurangiza, kandi reka nihanganisha abagizemo ibyago, kanihanganisha ababuze ababo. Mwihangane, mu isi niko biba, ariko kandi wowe uri kunkurikira, ubuzima bugiye guhinduka mu izina rya Yesu. Reka mubwire ko buriya isi ishobora kuba yacuramye uyu munsi, cyangwa mvuge ngo yanyereye uyu munsi, ariko ejo igatambika. Abantu bashobora kuba bakwanze uyu munsi, ariko ejo bakagukunda. Isi nuko imeze, kandi ibihe biho bisimburana iteka. Icyo nkundira Imana rero nuko Imana ari Imana ihindura ibihe. Uri Imana ihindura ibihe. Muzangishe kuri, kandi Kristo yazi kuririmba, muzangishe kuririmba. Munyemerere dusenge mbahe message. Uyu munsi
subiramo ngo uyu munsi hari ikintu bita ngo ni exchange. Uyu munsi Imana igiye kukuvunjira. Kandi n'abanzi habayeho exchange mu buryo bubiri. Exchange kuri wowe na exchange ku banzi bawe. Umunsi habayeho ivunja, habayeho ihererekanya. Babyita mutation, ngira ngo guhererekanya. Ni ukwimura. Mutation ubwo si ukwimura. Oya, ntabwo ari mutation. Ni uguhererekanya. Habayeho guhererekanya. Habayeho kuguranirwa. Kandi ntabwo ugiye gupfa guhererekanya. Ugiye guhererekanya n'umwanzi wawe. Ngiye kubisoma. Hari ibintu utindanye wahawe. Hari ubuzima urimo washyizwemo. Hari izina wiswe witwa wiswe. Hari ukuntu ugaragara wagaragajwe. Dire la sonta igirima. Hari ukuntu usa ariko isura yawe yagizwemo uruhare n'abandi bantu cyangwa n'ibindi bintu. Hari ukuntu ubayeho imibereho yivanzemo ibindi bintu cyangwa abandi bantu. Yesu yambwiye ngo habayeho exchange, kuguranirwa, ugiye kuvunjirwa. Amen. Nicyamwe ngo none aha Yesu akubakiye forex bureau, ubu winjiye muri forex bureau y'Imana. Habayeho exchange. Uko exchanginga ugiye kukubona uyu munsi. Ugiye gutangira kubona ikimenyetso uyu munsi. Ugiye gutangira tutisare drabi voske dawinima. Ese wakwiteguye basi? Ndagushimiye Mwami Yesu kumpaye umwanya mwiza. Ndagushimiye ko ngiriye neza. Cyangwa abantu bakumva ibintu mu izina rya Yesu. Amen. Nende nkubwiye ngo wakwiteguye. Ninde tugiye kujyana uyu munsi akagira impinduka ibi? Eliya yagize gusenga isengesho rikomeye, aravuga ngo Uwiteka uyu munsi ntibirenga uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana utanga impinduka. Habeho exchange, habeho guhindurirwa, habeho kuguranirwa, bimenyekane ko abantu bamaze iminsi bazi ko Bayali ari we Mana, abantu bamaze iminsi bazi ko Shera ari we Mana, abantu bamaze iminsi bazi ko Ryangomba ari we Mana, Shitarota ari we Mana, Belizebuli ari we Mana. Hari n'abantu baba bazi ko abagenzi babo ari bo Mana badahari bapfa. Uko ni ukwibeshya. Ni ikosirika. Hari abantu baba bazi ko runaka iryo avuze kumva nyine ni iryo, ariko hari undi uvuga isi yose kunama. Yambwiye ngo agiye kukuguranira. Dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya 5:21. Yesaya 5:1 umurongo wa 21. Nuko rero noneho umva ibi. Tega amatwi, umva ibi. Yewe urengana ugasinda utanyoye vino. Yewe urengana we ugasinda utanyoye vino. Umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayo iti, dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya, aricyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki, ntuzongera kukinyweraho ukundi. Imana ikwatse icyo wari ufite cy'umubabaro. Hanyuma umurongo wa 23, ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira bati, rambarara tukugende hejuru, nawe ugatega umugongo wawe, kuko wabuze ukugira, kuko wabuze ubaza, kuko wabuze ugutabara, ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi, maze bakagenda. Ni Yesaya 51 umurongo wa 21 kugera 23.
Imana uyu munsi ibayeho kukuguranira. Nuko rero tega amatwi wa mubyeyi we, tega amatwi wa mukobwa we, tega amatwi wa mugabo we, tega amatwi. Wari umaze iminsi unywera ku gikombe, wari umaze iminsi unywera ku gikombe cyuzuyemo agahinda. Ibyo wanywaga byose bitagamo amarira, wanyweraga mu gahinda. Cyari igikombe, hano ho harimo amazi, ariko fata igikombe, ni ubuzima bwawe. Wari gahinda, wari imibabaro, wari madeni, kandi wabishyizwemo n'abantu. None Imana ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye, dine kosidre, ikwatse icyo gikombe cy'umubabaro. Uyu munsi umva yewe ibyo Uwiteka akubwira, umva yewe urengana we, yewe urengana we, yewe umaze imyaka urenganywa we, debirezidra, yewe umaze igihe urenganywa we, yewe umaze igihe utukwa we. Akarengane kamaze kugera ku mutima w'Imana no mu matwi yawe. Yewe urengana we, kurengana byararenze, usigaye usinda utanyoye, usigaye usinda utanyoye, usigaye usinda ukasigaye ugenda wivugisha, usigaye urenga aho ugiye, usigaye wibagirwa ibintu bya hato na hato, usigaye ugenda ukumva urapfuye, usigaye ugenda ukumva ubuzima bwawe burahagaze. Yewe urengana we, yewe urengana we. Ndahamagarira umuntu warenganijwe n'imiryango, ndatabariza umuntu warenganijwe n'abantu, yewe warenganijwe we, ukagerekaho no kuriganywa ibyo wari utunze. Yewe urengana we, ugeze ku rwego wumva wanakwiyahura. Yewe warenganye akaba harabuze kuvugira, yewe warenganye ukaba utagira kirengera. Yewe warenganye we, isi yose ikaba ibizi ariko nta kintu babikoraho. Yewe warenganijwe n'abakaye bakurenganura we. Dore Imana iravuze ngo iciye akarengane, ikwatse igikombe cy'ibyakudandabiranya. Kudandabirana urabyumva, ni ukubura balance. Dore meze ute, ni ukubura stabilite, ntabwo uri stable, umeze ute, ukadandabirana. Wabaye ibibazo gusa. Muzarebe umuntu yanyweye inzoga aragira agahinduka inzoga. Buriya nubona umuntu yasinze akagenda, buriya umubiri wose wabaye inzoga. Nuko umuntu asinda ibibazo, wamureba ukabona ni umunyabibazo, yanakorera gutya gusa atiriwe avuga ukabona ni ibibazo. Hari abantu bameze batyo. Yewe warenganijwe n'abarozi we, baragufashe bagenda bakuzingira ahantu. Yewe warenganijwe n'amagambo we, baragufashe baragenda bakuzingira ahantu. Yewe warenganijwe n'ibibazo we, baragufashe baragenda bakuzingira ahantu. Umva icyo Uwiteka Imana Nyiringabo avuze, umva icyo Uwiteka Imana Nyiringabo avuze. Iravuze ngo icyambere ije kuburana urubanza rwawe. Ndashaka gutangariza umuntu umaze igihe aburana urubanza rwe donc aramaze igihe abantu bamugisha impaka. Imana ije kuburana urubanza rwawe ubu nyine, ubu Imana ije kuburana urubanza rwawe. Banza utanyumva. Icya kabiri, Imana ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye, ntabwo uzongera kukinyweraho ukundi. Umaze igihe unywera ku gikombe cy'umubabaro, wasinze agahinda, wasinze umubabaro, wasinze ibibazo, wasinze intimba, watadibiribiri kandozaradra, wasinze ibibazo wibezadre, ugeze ku rwego uri kugenda udandabirana. Warasinze ugeze ku rwego wumva ibintu bikomeye. Yewe urengana we, yewe urengana we, ugasinda ukarenganywa n'abataka kurenganyije.
yewe warenganye Imana yakuntumyeho ngo uyu munsi Imana ko itanze ingurane. Iki gikombe Imana ikimara kukikwaka ntabwo ikijugunye, ahubwo ngo igishyize mu maboko y'abakurenganije. Umva, igishyize mu maboko y'abakurenganije. Mbega ngo barahura n'ibyago, bari bazi ko bitashoboka, bari bazi ko bitakunda. Reka burya hari umuntu ubuzi ko nta kibi cyamugeraho. Hari umuntu muzi ko nta kibi cyamugeraho, hari nawe njya mbona ukagira ngo ntazapfa. Ni ukuri. Burya umuntu akurenganya wazi ko ntacyo azaba. Burya umuntu agutanga akarya utwawe, burya abazi ko ntacyo azaba. Burya umuntu agusuzugura kuko Bibiliya yavuze ngo bakubwira ngo tega umugongo tukugende hejuru. Iyo umuntu agukandagira akagukandamiza, burya abazi ko ntacyo azaba. Vuga aho uri ngo burya nta kidashoboka. Nawe bitabera nawe byakubera, nawe bitabera nawe byakubera, nta bidashoboka. Everything is possible. Ikintu cyose kirashoboka. Ikintu burya ngo nta bidashoboka. Ushobora kuba ukennye uyu munsi ejo ugakira, ushobora kuba ukize uyu munsi ejo ugakena. Nta bidashoboka. Imana ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye, Imana ikwatse iyo nzara, Imana ikwatse urwo rubanza, Imana ikwatse ako gahinda, Imana ikwatse ayo marozi, Imana ikwatse ayo magambo, Imana ikwatse ako karengane, Imana ikwatse ako kunyagwa, Imana ikwatse ibyo baguterereje, Imana ikwatse ayo mahembe, Imana ikwatse ubwo butindigasani, Imana ikwatse ayo madeni, ngo iyashyize mu biganza by'abakurenganyaga bakakwihenuraho, bakakurenganya bazi ko ntacyo baba. Vuga ngo Imana irabahindukiriye, vuga ngo Imana irabaguraniye. Bari barampaye ibindemereye, bari barampaye ibimbangamira, bari barampaye ibindusha ibiro, Imana irabaguraniye. Imana ifashe igikombe cy'ibyakudandabiranya igihaye abanzi bawe. Zekoskitre bevoria wikosia dimari gandodra. Ikwatse igikombe cy'ibyakudandamiranya, ikwatse igikombe cy'amarozi, ikwatse igikombe cy'intimba, ikwatse igikombe cy'agahinda, ikwatse igikombe cy'ibibazo. Igishyize mu banzi bawe. Vuga ngo nta bidashoboka, vuga ngo birabaye nonaha, vuga ngo bikozwe nonaha. Umva uko Uwiteka avuze. Aravuze ngo yewe urengana we, umaze imyaka mu karengane, warenganijwe n'utabigizemo uruhare, warenganijwe na bene wanyu. Sinzi uwakurenganije, ariko uko warenganye kose Imana ije kukuburanira. Hari imanza zimwe na zimwe Imana ije kuburana. Aho uri vanga Imana iraburanye kandi ntabwo igitsindwa. Hari imanza Imana ije kuburana. Dore ndi ku gatuti, dore ndi imbere yayo. Hari imanza zagutsinze. Uyu munsi waranacecetse, barakuburanya ugaceceka, baragushinze ugaceceka. Ntabwo bizongera. Never again. From now, never again. Just now, never again. Ntabwo bihakana, ntabwo bizongera. Ntuzongera kurengana, ntuzongera kuburanwa, ntuzongera gutukwa, ntuzongera guhinduka agatebo bayoresha ivu, ntuzongera guhinduka umuhanda bagendaho, ntuzongera guhinduka icukiro, ntuzongera guhinduka agatobero, ntuzongera guhinduka umuntu bafata uko bashaka. Yewe urengana we ugasinda utanyoye. Ukubonye kwita icyo ashaka. Uyu munsi niko Uwiteka avuga. Aravuze ngo aje kuburana urubanza rwawe. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, akwatse igikombe cy'ibidandabiranye. Ijambo rya gatatu, agishyize mu biganza by'abanzi bawe. Uvuga ngo exchange. Imana iranguraniye, Imana iramvunjiye,
Imana irakuvunjiye wa ngumba we, Imana irakuvunjiye wa mukene we, Imana irakuvunjiye wa murwayi we, Imana irakuvunjiye wa muntu warenganaga we, Imana irakuvunjiye muntu nyumva, Imana irakuvunjiye. Atashye ibi ngibi uzabirebesha amaso, niko Imana yambwiye. Uyu munsi Imana irakuvunjiye, uyu munsi Imana ifashe igikombe igishyize mu banzi bawe. Uyu munsi vuga ngo uyu munsi, kuko uyu munsi wumviyeho ikiganiro niwo munsi wawe. Umunsi wumviyeho iri jambo niwo munsi wawe, niwo Imana yemeye ko wumva. Uyu munsi Imana ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye. Wambara iyi video ukayimpera umuntu wese uzi kurengana, kuko niyizereramo hari ibintu biba. Narababwiye ngo amavuta utemera ntabwo agukorera. Numva iki kiganiro uje gusa kwirebera nta kintu ukuramo, ariko nuwizera ukihuza nayo aragukorera. The peace que drape voria winima. Amavuta ya Yesu abatarayizeye ntiyabakoreye, ariko abayizeye barazutse, abayizeye barahumutse, abayizeye barahagurutse, abayizeye bakize ibibembe, abayizeye barahumutse. The bidrebe vesco cedra. Abayizeye kugeza uyu munsi ni inkora mutima, abayizeye ni intwari, n'abapfuye babitse byasezeraniwe, n'abandi twita ngo ni intwari zapfuye zizeye Kristo. Amavuta utizera ntabwo gukorera. Izere ko uyu munsi hari igikombe Imana ikwatse. Eso birakora cyangwa ntibikora, nkunda kubibaza. Wiyizereremo. Imana ikwatse ubugumba, Imana ikwatse ubukene, Imana ikwatse imanza, Imana ikwatse everything cyakubangamiraga. Every problem, buri kibazo cyose Imana ikivanye mu biganza byawe. Ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye, igishyize hehe? Mu biganza by'abanzi bawe, mu biganza by'abanzi bawe. Sinjye bivuze ni Bibiliya. Abanzi bawe barajya he? Ku ijuru ritabaye. Reposa rema rengordreri ya kodeske savoria. Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo. Ndashaka kubwira abantu bose mufite ibibazo muhumure. Ndashaka kubwira abantu mwese mufite ingorane mwihangane. Uwiteka azavunagura imiheto, azakuraho intambara mu gihugu. Haleluya. Abantu inkota zabo bazazicuramwo amasuka. Zimwe bagirira kuguteresha, zimwe baba baracuze, za zindi bamaze iminsi bacura. Abantu inkota zabo bazazicuramwo amasuka, n'amacumu bazayacuramwo impabuzo. Bya bindi bamaze iminsi bategura, za ntwaro bamaze iminsi bategura, yewe nizo bazanye. Abantu inkota zabo bazazicuramwo amasuka, n'amacumu bazayacuramwo impabuzo. Kuko isi izakwirwamo no kumenya Uwiteka, kandi ntabwo bazongera kwiga kurwana. Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo. Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo. Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo. Nonaha Imana ikuremeye ibintu, nonaha Imana ikuremeye ubuzima, nonaha Imana ikuremeye icyerekezo, nonaha Imana ikuremeye amavuta, nonaha Imana ikuremeye ubwiza n'icyubahiro. Imana yakuvunjiye. Ahari agahinda hagiye umunezero, ahari umubabaro hagiye ibyishimo, ahari ubugumba apeskidra. Kandi byikwatse ntago bigiye kure. Vuga ngo bigiye mu banzi banjye. Nibiri bivuga se singiye. Bigiye mu banzi bawe. Ibyo warwanaga nabyo uyu munsi atura, uyu munsi bigiye mu banzi banjye. Uyu amavuta utemera ntago gukorera. Izere, nta kindi gusaba, izerewe gusa. Uyu munsi ugiye gutangira guprocesinga. Uyu munsi ugiye gutangira ku accessinga ku bintu bimwe na bimwe. Uyu munsi ugiye gutangira kubona impinduka. Uyu munsi amaso agiye kubona impinduka, kandi ugiye kubona impinduka kuri wowe no kubanzi bawe. Kuko ntago ibyago byawe byajya ahandi, bigomba kujya ku banzi bawe. Ntibishobora ko niba biguteje umupira aho warengeye niho urengurirwa. Niba bateguye uburozi niba burya, niba barakuroza ubugumba n'abana babo niba bugire, kuko n'Imana ibivuze siki. Niba amaze iminsi bagusebya nayo niba bijyemo bumva uko bimera, ariko se bafite impuhwe ziki. Bamaze iminsi bagutaranga bagutaramiraho. Peace kelandrobe kansoro birangiye none hano utabyizera ubyihorera. None aha Imana irakuexchanginze, Imana iraguhinduriye, Imana irakuguraniye mu izina rya Kristo. Niba ubyizeye akira Imana ikuguranire mu izina rya Yesu.
ndakurarikira kwitabira amasengesho tariki 27, 28, 29 asoza umwaka. Hari ikindi Imana yakuguraniye, vuga ngo iranguraniye ibihaye abanzi banjye, wese tu. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu, amen.